Bruce Melody nabwiza biseguye ku bakunzi b'umuziki wabo ibugesera batashye batabishaka nakababaro ku maso kubera imvura twakiri witwita iwacu Bruce Melody kuri micro za 98.7 CBFM mu kiganiro se waradari nawe twumve icyo avuga kuri imvura y'ibugesera yatumye adataramira abakunzi be bari baje kumureba muri iwacu muzika festival imvura bidobeje gute abakunzi b'abahanzi batashye bababaye gute amatangazo aba bakunzi cyangwa aba bahanzi bashiri hanze abakunzi babo baravuga iki mu byukuri ku munsi w'ejo hari mu karere ka Bugesera twari twoherejeyo umusesenguzi pundi yarahatubereye byinshi ubundi kuri iwacu muzika festival ku munsi wa mbere bwo yatangiraga ahigeze uyu munsi byari biteganyije gute byaje kurangira gute aba bahanzi bataririmbye ibyo byose kunkurira mbere ka dutega amatwi Venkel naturaza kugenda Yes, nibitaramo byarije bikenewe cyane ubona ko abaturage bakumbuye kongera kubona aba bahanzi mu buryo nyine bazenguruka igihugu bavuye mu karere kamwe bajya mu kandi ku buryo nyine bavuga bati twongeye kubona abahanzi bundi bavuga bari i Kigali kenshi na kenshi ariko ngono n'ubabegereye baratarama nabona ko byari ibintu abahanzi ya Kigali bari bakeneye cyane kuva mu karere ka Musanze Gicumbi ndetse Nyagatare bagiyeyo Ngoma bagiyeyo bagize ibihe byiza cyane nubwo hagiye haza mo ikibazo cy'imvura bikarangira bamwe bagabanyijwe iminota ariko Bugesera naho nuko byari bimeze kuri stade ya Bugesera stade nawe nini cyane hanyuma abantu bose bari muri karakare nabo basuhuze cyane abantu twahuriye kuri iki gitaramo cya iwacu na muzika basuhuze abo twahuriye muri cya gitaramo bambwiye ko bakunda radari cyane birashimisha cyane guhora n'umuntu nyine akavuga ati ngiye nkunda kukurikira radari cyane harimo n'umugabo witwa Nsabimana Rodrigue ni umwarimu kuri Nyamata Bright School ndamusuhuje cyane niho yigisha uyu nguyu araza kutubwira amasomo yigisha ngaho hanyuma iki gitaramo cyatangiye ku isaha ya saa hafi saa cyenda n'igice nibwo umuhanzi wa mbere yagiye ku rubyiniro yari Ruti Joel hanyuma akurikirwa yagize amahirwe atarama imvura itaragwa itaraba nyinshi akurikirwa arimo kuvaho nibwo imvura yabaye nk'itonyanze Daniel none yajya ku rubyiniro agiye ku rubyiniro imvura imusanga aho yanga kuhava nyine arakora kuri minota ya yemerewe irarangira hanyuma mbere ko avaho hajya undi muhanzi nibwo MC Buryohe ndetse na Bianca mbashimire cyane bakoze akazi gakomeye beretse kanyo ko nyine abantu bagomba gutinya imvura babyinishije abantu hari ya Bugesera ibintu byari bimeze neza babereka ko nyine ari abaye musibezo cyane that was a good thing ndabashimira cyane hanyuma nyuma hasakurikiraho hakurikiyeho Bushari nawe yaje akavura kamaze kugabanuka akubita minota 15 myiza cyane nimvuga Bushari ko inkuta za Arena zimuzi na stade ya Bugesera na stade ya Arena yaramwumvise intara muzi cyane rura birashimisha cyane Bushari yarakubwira ngo ukinya trap kora ifashe tuyikura hanga ya Kigali no mu ntara tugira yo munsi ku munsi bona ko indirimbo zibazizi cyane kuva kuri kinya trap ku mugongo nivuga kare uyoboye kinya trap ubu ngubu abantu babyumve neza cyane niba kubwira ngo utazari nazi muzi n'intara zaramumenye yitwaye neza cyane manza akomeje kugira performance nziza muri bitaramo kuva byatangira mu kare ka Musanze bona ko ari bo abantu bagaruka bafite stage nziza kandi akora uwumwe bitewe na imbaraga akoresha bitewe n'uburyo nyina amenya gukontrola abafana buryo amenya atahanga habari ishimye reka ngabanye nongere nzamuke nongere manuke ibintu byiza cyane kuri Bushari yitwaye neza amaya yaje gukurikirwa na Chris Easy nawe yaje mu mvura none imvura isa naho imutonda mukuntu gusa yagize amahirwe gira performance nziza bitewe na byinyi yari afite barepetanye bano kwabye ni ibintu bimwe bijya bisa ta ibintu bisa neza cyane ariko nawe arayimvura yamukubita gukabona akonje mukuntu ariko kongera kagaruka bano kimvura yabatonze cyane nyuma yaho yakurikiwe na bwiza nawe wagowe nyine n'urubyiniro gusa nawe yitwaye neza cyane umuntu yaragiye gutaramira iwabo ndi mfari n'ubwa mbere yaragiye kwataramira ibitaramo nk'ibi ngibi bigari nyuma ya igikorwa cyo kwamamaza umukandida wa RPF Perezida Paul Kagame hanyuma yo nawe yerekanye ko nyine abaturage ba Bugesera bamuzi bamumenyereye cyane ibintu byamushimisha cyane yarishimiye no kuharirimbira ndetse anaririmba indirimbo ya Dream Boys yitwa mu mutashi ndi bakuranye na The Late Jay Polly Imana ikomeze imutuza heza aravuga ati yego nagomba kuririmba nk'indirimbo ya Jay Polly nk'umunyabigo cyangwa se nk'umuri legend mu muziki ariko rero nagomba no gutashya bo mu rugo mbaga ati mu mutashye babandi bose twakinanye hajya no gutwa kondo nabo mu mutashye cyane ubona ko ari iwabo nyine yari yishimiye gutaramira iwabo gusa nyine yavuye ku rubyiniro ubona ko atabishaka byagezeho MC bamusanga ku rubyiniro ari kiri kuririmba arahindukira abareba bati kwiri bigenze bite rero ko bwiza amaze kumwumva ngaho muri interview kigano twagiranye avuga ati nagomba kuri minota 30 ariko byarangiye bagize 15 bitewe n'icyo kibazo cy'imvura ko hari performance yagiraga bakasana bazagaritse ubundi abaka
bakabanza kutija kimvuri gibanuka bakongera bakagaruka nshimire n'abakunzi umuziki hariya ubugesera ba arabatati nyimvura ngo bagende bahagumye barabyina abandi bagendaga bagenda bakongera bakagaruka aho kugira ngo wete bata didacting wete bata bagenda bakagaruka kugeza igitaramo kirangiye Bruce ubwo yaragezweho imvura yabaye nyinshi noneho irimo n'umuyaga mwinshi ubona ko na za screen onaga zitangiye kugenda zisa naho ziva mu mwanya wazo bavuga ati none katuzimane tuzegeze hasi symphony bandit ikuraho ibyuma bavuga ati muco muri ibyuma mugende muvanga hatagira iwe ba ubafigwaho bajya ngo bafiguriye nkuraga hava byaga byoroshye bahita bakuraho ibyuma symphony vaho bareka gucuranga Bruce ahura na Etienne namubwira ati ko muco ibyuma bigenze bite ati nako kwakomeza gucuranga muri imvura iri mu muyaga nyine kumva umuyaga iyi mashini ishobora kujyamo amazi byanze bikunze arani hanze bakorera imiyaga nyinshi kuzana amazi akaba yagwa mu mashini cyangwa se ibyuma bigateza izindi manuka birangira screen wazimanuye ndugo n'abacumura ibyuma bajya kubibika Bruce aravuga ati ntabwo ndi bugende ntasuhuje abantu bahangaba bari baje bari bantegereje bari bagiye hari nubwo imvura irimo kugira imuno umuyaga bari bagiye ari kandi barimo kubyina avuga ati reka mbasuhuze akora akapera nziza cyane yakoze akapera aririmba zimwe mu ndirimbo ze zitandukanye harimo izo yagaragayemo yakoranye n'abandi bahanzi harimo iyo Karibu Nyumbani ya Zizou harimo indi yakoze Sowe nabonye ko abaturage bari bugesera nabo bayizi nabo baririmbana nawe akora n'izindi yakoze zirimo nka indirimbo yakoranye na Urban Boys na Riderman urabona ko nta kibazo nari ndimo indirimbo nabonye ko bazi cyane Bruce arangije ava ku rubyiniro nyine aragenda ariko yari yakoze akapera aririmbana na bo ijambo kurindi nta cyuma na kimwe gicuranzwe harabangije ravuga ati rero reka dutahe nakundi byagenda gusa n'abaturage ni babyumvise abonaga amasaha ageze umuyaga ruhu hari imvura ari hari birangira nyine bahisemo gusoza igitaramo gutyo gusa Bruce tuganira amaze kumva na banga bavuga ati nakundi byagenda nakunye ni kubigenza nageze ndamubaza nse kube indirimbo ifoto wari kuyiririmba ngaho ubundi yari hari ati ntago naririmbye ubundi ntago bifuza ngaho naririmbye atari ko nyine twari mu mwenda na bubu naza kubigaruka aravuga ati mbere na mbere umuturage kwisonga niko muri RPF bavuga muri politike y'igihugu ishinga cy'abaturage umuturage bagomba kuba ari kwisonga bavuga ati kugira agira umuntu wangikira ngaha cyangwa se n'ibyo byuma bigwemo amazi abe havuka n'icyo kibazo cy'umuriro reka tubihagarike wena tuzagaruka ikindi gihe turamubaza tuti se bizaba ngombwa ko umuhera ahangaha arabwo aravuga ati bizagiye biba byiza ko dukora sho nk'ingi muri sama nibyo byaba byiza kugira ngo ize muri aya meza barimo imvura nyinshi ibyo byo tuyishyize muri sama wenda imvura ikaba yagwa itunguranye ariko tutavuze tuti byanze bikunze imvura iri bugo bwo rumvikana n'umuturage dukurikiye yabahuye Rusizi na Rubavu aha ikizo gishobora kuzongera kikaba nk'iki ngiki ni ibintu biteze ko bishobora kuzongera kuzabwo nyine bitabira ibitaramo nibishobora kongera gukora ikibazo n'iki ngiki gusa icyo bagomba gukora wenda ni gutangira performance kare ko ejo zatangiye ku isaha saa cyenda n'igice ako byatewe n'umuganda ruhari warangiye saa sita ubwo nyine abantu gutegura n'ibindi bikurikiyeho ariko abone ko atangiye itinze si nk'ahandi handi atangira ngo masaha munani wese akagikora iminota 30 akagira iminota hafi isaha ye ubundi ntabwo afite isaha nini cyangwa se iminota myinshi ariko yagiye iminota 5 niyo rimbye iminota mike hariya mu karere ka Bugesera nuko iyo performance yari imeze kuri ibitaramo bya Iwacu na muzika gusa njyanyeretse uburyo abaturage bari hanze ya Kigali bakunda umuziki kandi bakeneye kubona abahanzi ku bwinshi bura bya byiza nabonye dufite task ikomeye cyane yo kubahereza ibitaramo nk'ibi ngibi inshuro irenze imwe kugira kibe kimwe mu mwaka byaba byiza tubonye nk'ibi ngibi yebera kimwe kikaba mu ntangiriro kindi kikaba mu mpera muri sama nk'uko babivuga byaba byiza cyane kuko baranyotewe batashye bonye ibyishimo bashakaga yaba ku bahanzi yaba Dani na none yaba Kenny Soul yaba Bwiza yaba Melody yaba Chris Easy yaba Luti Joel obanaga ko minota nyine yabatonzi bari pese minota 30 bagomba gukora ariko iba 15 bamwe bivaho igera ku 10 abandi bitanu plus ari 5 bona ko nyine byari yari performance yagoranye bitewe n'icyo kibazo cy'imvura yaguye muri karere ka Bugesera twagiye twarinze tuhava ikiri kugwa kuva masaha ya saa 2 ikiri kugwa ndetse ni umunsi ndetse nakeza ko yaba yanahaguye no muri Kigali rumva no kuko bimeze ariko performance y'umuziki wari mwiza abaturage b'u Rwanda bakunda umuziki wiwabo nabibonye cyane byari ibintu bisa neza kuri iyi performance ya Iwacu na muzika ubwo byisiganye tuza kumva imba mutima zabo bahanzi barimo Bwiza na Bruce niwo twabashije kubona ko umwe yavaga kuri stage imvura igahita igwa kubuvugisha bikabira bigaguranye hari navaga rwa gahita bagenda birukanga bagataha yes bagataje kugwa mu modoka ubundi bagataje na mu modoka y'ibindi backstage akugira ngo yicare muri backstage hanze yagaruke yagaruye mu modoka agasaga mu modoka yari n'imwe gahita bagenda so abo ngabo twabashije kubona ariko nabo bumva ko
bafite akababaro nyine kuko batabashije gutanga ibyishimo bari bateguye cyangwa se performance bari bateguye batabashije kuzereza abakunzi b'umuziki wabo yari kuri izi stade ya Bugesera stade imeze neza cyane nini bya hatari natumbwe no kubona kuntu yaringana ariko rero makuru mfite nuko bari bafite gahunda yo kuyagurika banini ni mpamvu ifite umwanya ungana kuri nago yabereye na gitaramo cyabereye muri stade ndani nkuko bimeze ni yonahita parking ni inyuma kure cyane amakuru yo kuyagura ntibagupfunya iki ntambiye ko ari imwe muri stade zubatswe cyangwa se zatanzwe na His Excellency Perezida wa Repubulika stade ya Bugesera irimo ubwo hari stade ya Ngoma hari stade ya Nyagatare sinzi ko mu minsi mike yazubatswe hari indi gahunda yo guhita bazivugurura ariko nanone bazivuguruye n'abantu bazisaba cyane pundi uwitwa Bruce Melody yanyarukiye ku mbuga nkoranyambaga ze arandika ngo twiseguye ku bakunzi bacu b'i Bugesera tutataramiye nk'uko byari biteganyijwe kuri wa gatandatu nagombaga gutaramira abakunzi benshi bo mu karere ka Bugesera nk'uko twari twabiteguje gusa kubera imvura yarivanze n'umuyaga mwinshi byabaye ngombwa ko ntaririmba mu rwego rwo kwirinda impanuka zishobora guterwa nabyo hagati muduko bashyiramo ngo kwirinda biruta kwivuza ibi byakozwe nyuma yo kuganira n'abategura ibitaramo bya Iwacu Muzika Festival ni muri urwo rwego mutabonye ibyo mwari mwateguriwe tubiseguyeho kandi tubizeza ko tuzagaruka vuba tukabaha ibyishimo murakoze cyane hanyuma akora hashtag yitwa ngo safety first ese hari probability zishoboka zuko iki gitaramo nanone bagisubiramo EAP ifite ubushobozi ingengo n'imari byongera bikajyana kino gitaramo i Bugesera cyangwa abanyabugesera bakureho bazategereze Iwacu Muzika Festival y'umwaka utaha ubwo mubare n'ibimenyetso uraza no kubihuza nanone ni gute abantu bategura ibitaramo bya outdoors cyangwa se bibera ahantu hadasakaye mu bihe by'imvura ukwa cyenda mu mateka y'u Rwanda n'ukwezi kw'imvura ndahera ku muganda intore Jaime engineer dushyiremo inda ifoto bari mu muganda gye niho mera kuko nakoze post kuri social media zanyina nabishyiraho ko bahereye mu muganda mbona ibintu byose byapfiri bundi mu gitondo ntago umuntu ajya gukora umuganda yambaye surprise ari kumwe na governor w'intayi burasirazuba yambaye bote no Bruce Mudi yambaye surprise n'abahanzi ba junior giti abahanzi bose bambaye ama surprise nyamara dore governor yambaye bote barabizi mu Rwanda ko umuntu ugiye guhinga cyari buri n'igitaka goma kwitwaza inkweto zijyanye n'icyo gikorwa ni amabote ni zankweto none izirankweto mu rudi yambaye imyenda yambaye bari abahanzi bose ntabwo bari bazi ko bagiye mu muganda ntikiza kuba akabanje bakabaganiriza uba muri football urabizi ko mu mpira w'amaguru hari kikora giye kubaho kuganiriza abantu mukumvikana ibyo mugiye mu mukabihuza mukitwaza imyambaro ijyanye nabyo no muri mudu mukamumeze mwese muhuje gahunda uraza kureba bwiza yambaye inkweto y'umweru arimo arahinga yambaye inkweto y'umweru abari kuri YouTube barimo barabireba Melody yambaye surprise nziza cyane bari kumwe na gavana Pudance Rubingiso yambaye bote Junior Yagiti yambaye bote wibaze ngo ntago hari ahantu habaye kumenya ngo tujye umuganda ni iki bitwaza imyambaro imeze gute ese umuganda akurwa mwinshi ntago ari amafoto hari abarahinze bakora kiriya kibuga rona kubyanze kundi bitaka byabagiyeho ari ifoto gusa bari kuyifata bagakomeza ariko hariya ibitaka byabagiyeho bigaragaza ko niba bagiye kwisanisha n'abanyarwanda mu gikorwa rusange cy'umuganda usoza ukwezi bari kuwambaye bote karako na kubabwira bazaga kosora ubutaka kuko nikiza ko bakora imiganda aho bagiye hose na sport bagiye mu bitaka bagerageze bajyana babaye nka ya minsi Rwanda bajya gukamera mu tudobo twabo iyi kara kandi urabizi ko bakamera ni mu gicuba muhongoro gutyo nawe birakunani ni mu muhongoro ngo tabara rugamba ndarukunani mwana w'inyanza bigeze bitse mwana w'inyanza subwo nagutabara kuri muhongoro inkongoro fata nta kibazo twikomeza cyafiriye mu muganda mu gitondo mu gitaramo cyari kiri ku gicamunsi igitaramo cyari ku gicamunsi abategura biriya bitaramo yaba Mushyoma Joseph yaba ziriya nganda ziteri inkunga yaba n'abahanzi na management zabo n'abanyarwanda muri rusange bazi ku kwezi kwa cyenda tuba twatangiye ibihe by'itumba ni ibihe by'imvura kuko tuba tuvuye mu mpeshyi yanjye no mu kwezi kwa munani mu Rwanda itangira mu kwezi kwa gatanu kwa gatandatu tukagera mu kwa munani twinjira no mu bihe by'imvura y'igihe gito tukayivamo tujyana none mu zuba mu rugaryi
za Gashyantare bivuze ngo turi mu mezi y'imvura kandi bino bitaramo nagiye mu kigicumbi mbona imvura ukuntu imeze na kumanywa harya ari zuba ryinshi n'ijoro imvura iragwa ari gicumbi wari waje witotomba ngo ajyanye kumweru ngo ajyanye mvuga ko ntazasubirayo na Alexander McQueen wajyanye najyanye Alexander McQueen kuri jewe nari guhera muri uyu muganda ahubwo nari guhera igicumbi yongewe ndi buhere kuri ikora ngewe ndahera igicumbi nabivuze urene bivuze mvuga uburyo kuva ngoma na ngoma naho imvura ndumva yarabidobeje igicumbi urumva ni experience bahuye nayo mu bitaramo bijya kuri bibiri igicumbi giye nabonye ibintu byambabaje nuko nk'abantu muri VIP babishye ibyo bibiri cyangwa se ugakonsoma icyo kunywa kingana n'ayo mafaranga 2000 ubu ugomba kubuhawe ahantu buri hatanukanye naho umuntu waje wa rusange kuko bivuze ngo ni VIP ni bibiri cyangwa se kwishyura byo kunywa bingana n'ayo mafaranga ntabwo wakabaye uhabwa umwanya no kuba witabwo bingana na wa muntu waje rusange icyo cyo sinzi nimba tutiga cyangwa se ngo turi amakosa yabaye tuyigireho byabaye 18 bonye twarana bivuza no muri radari no migano kumanya tubizi bacu twarivuze tugaragaza ko hakabaye uburyo bino bitaramo ziri ya nganda ni zimwe mu nganda mu Rwanda zirimo amafaranga menshi cyane kuko bacuruza amazi yarimo imisemburo ibyo bacuruza birunguka cyane ku buryo niba ugiye gutegura igitaramo cy'abahanzi 8 bakunzwe mu Rwanda ubu muhanzi akaba yarwana no kuva kuri stage rukanka ajye kunyagirwa ni nka cyaje twiga muri primaire tuva mu muryango ikennye imvura yagwa ntuje kwiga cyangwa se imvura yagwa ugahisha udukayi imbere y'ishati ya uniforme kugira ngo utanyagirwe cyangwa ugahama mu ishuri ntabwo rero umuhanzi umaze imyaka 14 mu muziki umuhanzi ufite imodoka umuhanzi utuyano yezu ufite amahiti yakaba yacengana n'imvura mu bitaramo ibyo byo na makosa kandi rwose yakabaye atazongera kubaho kuko bibaye ibyo ntabwo twa turi kuba ku muziki w'ahazaza urambye twa turi kuba ku muziki nyine w'igihe gitumeze nk'ikinya cyakinya witera ukanya wakanguka none aho ngo barabigenza bite nta sare dufite mu ntara z'akirimo hari ahantu bitaramo bibera ni venue zifite space izwi ku ngano yaba la Rigel na Longere ku buryo ushobora gufata amatente aho uvuga ha rusange venke urabona dufasha urugero muri campaign yo kwiyamamaza atuvuyemo ko wabonaga ko amasite bashyize amatente kandi harimo abantu ibihumbi n'ibihumbi ari amatente ntanu yagiye arahari ari amatente arakodeshwa izi nganda bakwereka ko ku mwaka rwunguko rw'amamiliyari amamiliyari magana bivuze ngo ukodesha tente kugira ngo uhagacire umuntu waje gushyigikira umuziki ugiye kubwira serivisi zawe ucuruza kuko abantu bagira ngo kuba uriya muturage yaje yariya ntabwo ari faveri cyangwa se amahirwe bagize uri kumucuruzamo product uri kumbwira we ibyo ucuruza ari gukonsuma inzoga zawe bivuze ngo wakamuhaye agaciro nk'umu potential customer cyangwa se umukiriya w'agaciro iyo utamuhaye agaciro ejo ashobora kutagaruka ejo bundi ashobora kuba ati naranyagiwe ariko ibaze kuba uri umuntu ufite nk'akazi n'urugero uri umunyamakuru urahembwa umeze neza ugiye kunyagirwa ngo ugiye gutara inkuru ngo y'ibyo bitaramo cyangwa se uri umuntu uri umworozi uri umuhinzi ukunda umuhanzi ukunda Bwiza ukunda Bushari ukanyagirwa ugiye kumureba mbese hari ubwo turi mu bihe by'intambara ku buryo nutamubona umunsi biba birangiye ugiye gupfa turi mu bihe by'amahoro turi mu bihe by'umudendezo bivuga ngo hakabayeho uburyo bukodesha amatente hari ahantu hose hakaba hatwikiriye cyangwa se bakabishyira mu gihe cy'izuba ubwo ni summer time ako ni ku kijyanye n'abafana niyo haba muri summer agomba kubiteganya ko imvura ishobora kuba yagitunganya kuko ntabwo ikirere kiri predictable kujya mu yatsi imvura si ntiribwo cyangwa iragwa bakayashyira ku muhanda muri summer naho abantu ba VIP gutse ikirere muri summer abantu ba VIP bakabaye predictable kandi haba hiteganya gihe muri summer hakabayeho hiteganya gihe nyuma teganya muri summer hakabayeho uburyo n'abantu ba VIP bahabwa special treatment ku buryo nimba umuntu yishyuye amafaranga cyangwa se yiswe ko ari umu VIP aba ari ahantu ameze neza atari bucengane n'iyo mvura atacengane n'iryo zuba igicumbi aho nagiye niho mvuga nyine bakamutritinga as VIP aho twari VIP ya kibiri baragutritinga gute kuri kibiri itandukanye ariko niyo ubuntu kuko wabyise VIP 2K ahasanzwe ariko 2K rwose hitamo n'ubuntu ufashe ibihumbi bibiri hano umuntu wa kibiri agomba kuba yahabwa tente yicaramo nibura
asaka bagaza ahantu asakaye ku buryo niba ryumva ashaka gucomeka fone ahabone ashatse ubusheta yibone ashatse cyo kunywa akibone nta umukandagiye inyamataho ntazari zari twebwe igicumbo ntazari zari inyamata ntara wenda ngiye kubana ku musozo ntago nakemeza ko bazasubira yahubwo Melody kuvuga kuri yawe yabivuze mu rwego rwo gukora umuhanzi mukuru soza bino bitaramo ni wo concluding ahabwa umwanya uhaje cyane arabizi kuba tataramye arabizi neza ko kuba tataramye kandi yarabivuze nayindi nshuro zo bashobora kumutera imijugujugu niyo mpamvu yatanze iriya statement yo kugira ngo abarime agatima ni nkako kuko n'impanuka iba hakaba yitangaza rivuga ngo abandi turimo turabakurikirana kandi ndabari no gufuta bize bakaza kumena ngo abana bo batabarutse ari kuba kubwiye ngo mwihangane bari kubikurikirana Melody nuko babwira ngo tuzagaruka ariko ntago iwacu izajya hariya mu gitaramo ahubwo naho mwaka utabivuze ngo kitse ku giti ateguye igitaramo hari muri Nyamata akajyana nayo n'ikipe ya 155 AM cyangwa se ku giti kiwe nubwo nabyo ntibona vuba ari kuwundi barakurikiza zahuye na Rusizi na Rubavu okay hanyuma rero mu bihugu byateye imbere ubundi ntago imvura yice igitaramo yewe niho ngiye kubajyana ntago imvura yice igitaramo cyane cyane umufana we aba yaje ahanini mu bitaramo abafana kubera ibyishimo baba bafite ubwinshi bwabo ubushyuhe baba bafite iyi imvura iguye ahubwo ibashyize muri modu cyane cyane no mupira w'amaguru warabibonye kubera ko iriya nanone nago yari imvura nyinshi nk'iyaguye umunsi nk'uyu munsi yaguye imvura nyinshi cyane kuri Kigali Pele Stadium noneho ikibuga cyo kiruzura cyose cyuzura amazi ariko noneho no mu mategeko ya football bavuga ko ntago bemerewe gukina mu mvura irimo imirabyo n'inkuba ngo ni force majeure n'icyo tunabyita imirabyo n'inkuba buri imvura yose ko yabingana muri football bakina ariko iyo hajemo ikintu bita imirabyo n'inkuba icyo gihe umupira urahagarara so mu bihugu byateye imbere rero usanga nubundi imvura itica ibitaramo cyane cyane imvura iri ku rugero nk'iyaguye mu Bugesera aho iterambere rigeze hari amaspika anyagirwa yego nubundi yarahari hari ibyuma binyagirwa abantu bakemera bakanyagirwa izo mikoro zikanyagirwa sho ikaba ndashaka kwifashisha umwe mu bagabo nzi neza cyane bazi ibirebana n'ibyuma cyangwa se na setup zikorwa mu bitaramo bitandukanye cyane ko akazi ke ni ugucuruza ibyuma ndetse akaba n'umwe mu ba DJ bakomeye yitwa DJ Theo n'umwe mu bagabo bamaze igihe kinini cyane muri ibyo bintu ndashaka kumva icyo abivugaho DJ Theo wiriho neza Mwiriwe. Hey, uri kuvuga nafata ku mavuta turakwakiye kuri radisi bo turi mu kiganiro si waradari ni kiganiro cy'imyidagaduro. Asante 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 wafata. DJ Theo ni muntu ki? Ngiye no mutete. Mutu travu no muntu ukora ibintu byose. Ndo mu DJ, ndo mwarimu w'aba DJ, ndo mu sound engineer byose. Ngewe rero nguhamagaye kuri iyo angle yo kuba uri umu sound engineer yego ku munsi w'ejo kwa gatandatu hari mu karere ka Bugesera hari habereye igitaramo ni igitaramo cyari cyahurijwemo abahanzi benshi bagiye batandukanye uwitwa Bwiza ndetse na Bruce Melody batashye bataririmbye kubera ikibazo cy'umuyaga n'imvura bavuga ko kwirinda biruta kwivuza ariko nanone twareba iterambere rigeze tugasanga imvura n'umuyaga bitakica ibitaramo bitewe na sound system zigezweho zijyanye n'igihe nk'umu sound engineer kuri iyo ngingo mu buryo burambuye urayitubwira hiki nibaza ko yenda ikintu kiba cyabaye niba nabyita buriya se impamvu nuko nge nagize ngo yenda iki babihagaritse kubera ko yenda abaturage kugira ngo batarware umusonga n'ibiki kubera ko ubundi muri iki gihe tugezeho ibintu byose ubu bisigaye ari ama waterproof n'ubundi ubwo nange Bugesera nari mari yego ko niba n'abari bahari babonye ko screen zari zirimo ziranyagirwa yenda n'amaspika gusa yenda mu bigezweho ubu ari spika ari byose no kuvuga ngo ari amatara ibintu byose bisigara ama waterproof so nibyari biri Bugesera byari waterproof nka screen zo zari ama waterproof soundi ngo yenda icyashoboka icyo yenda njyewe nkeka ko wenda kiba cyageze nka backline nk'ibyo bita backline ubwo ni ukuvuga ngo ingoma amagitari n'ibiki kubera wenda amahuwezi n'umuyaga ushobora kuba urimo uratera wenda amazi kuri stage ariko mu by'ukuri kubera ko nka Bwiza nibaza ko atari
icyatumye yaraperforminze gusa yenda bamukuye batasoje kuko nabonye yenda bagiye kwahita bakira Christine. Hanyuma waruvuze ngo backlining ibyuma ngo gitaring iki ubundi n'abafana abafana ubundi kuri stage aba hari ibiki ni biki bitanga urusaku rw'umuziki ni biki birekura imizindaro y'umuziki kuri stage hari bugesera nka sound engineer setup bari bakoze jo wayisobanura gute gute ni kuvuga ngo ubundi hari abarimo ibice bibiri hari facade facade bwo nokuvuga ngo ni ama buff abaturage babareba ari birebire bimanitse ku minyururu none akaba na backline backline rero ni bya bindi abacuranzi baba bari gucuranga harimo ingoma ama gitari n'amantuza n'amapiano byose biriya byo yenda kuri technology igezweho sinibaza ko biriya byo ntago biraba ama waterproof kubera ko nokuvuga ngo muri piano piano nabo wavuga ngo yenda ushobora gucuranga piano mu mvura ariko nkari ama facade biriya byuma by'imbere byo byo nta kibazo byo biranyagirwa nibaza ko ni kuko na mbere urumva imvura yabanjiragwa biragabanuka ibyuma yenda n'ibyazemye barekeyeho umu DJ ariko ubona abandi bacuranze ibyo byagoranye yenda nko kuba byajya kuri ngo bo bajyaho bacurange abandi nyuma imvura igeraho iragabanuka abantu baraperforminga ariko bigeze nyuma yenda cyangwa kuri melody yenda niho byangirikiye imvura isiba nyinshi bo melody yavuze ko ari yenda ku atari ku bwa security yenda ariko ntago nibaza yavuze se ko ari security y'ibyuma yavuze ko kwirinda biruta kwivuza kandi nawe uri kuvuga ati wenda abaturage babarinze kurwara umusonga kandi ugiye no muri politike y'igihugu ivuga ko umuturage ari ku isonga gusa yenda bibaye bataririmbye kubera ko batinyishije ibyuma byo byaba dufite intambwe nini kabisa tugomba gutera kabisa Moscow wari uhari wowe wabibonye gute nyine muri izo mpamvu zose byatewe n'iki tekinika byatewe n'iki mbona ari byombi imvura yari hari yari imvura yo guhagarika konsert yageze urumva twabanje kuyihanganira ariko noneho igeze ijemo n'umuyaga urumva kabisa biba bibangamye n'inyuma urumva n'ahari mixer yenda nubwo hari hatwikiriye ariko nanone ntibiba byoroshye nkeka ko ari byombi fata nkeka ko ari byombi kuko yenda bimwe bishobora kuba ama waterproof ibindi yenda ntibibere ama waterproof hanyuma kuri sound engineer sound zo mu bitaramo byo mu Rwanda izo sound zikaba zikomeje kuvuza ubuhuha cyangwa abantu bakomeje kwisararanga bavuga ati sound zo mu bitaramo byo mu Rwanda ziratubeshye ngo watubwira ku revolution ya sound cyane ko guhera muri za 2004 n'ubundi bino wari ubirimo evolution ya sound urebye sound abantu bakoreshaga muri za festival wari uhari sound abantu bakoreshaga muri za gumaguma sound ziri gukora kano kanya muri arena muri stade amahoro na hano muri wacu muzika festival evolution ya sound imeze gute i Kigali ngo ubu ngubu nibura hari intambwe twateye kuko na mbere ho noneho ho byari binakabije cyane ko wasangaga noneho niba n'ututonyanga dutangiye gutonyanga wasanga turi kurira cyangwa hejuru twaziritse amahema ubwo tukajya kumanaho amahema abantu birukanka gusa urumva aho isi ubu ngubu igeze ni uko n'ama mikrofone asigaye ama waterproof ibintu byose ku buryo igitaramo ubundi kitakagombye guhagarara so gusa yenda kuri evolution ya sound vraiment ubu ngubu twashimiye intambwe bimaze gutera nubwo yenda itaraba ijana ku ijana ariko nibura ubona ko hari icyo tugenda tugeraho ni gute abantu bategura ibitaramo bakabishyira mu gihe cy'imvura kandi bazi ko bizabera hanze ntago ari amakosa ari tekinike cyane cyane kuri sound icyo cyo ni ikibazo icyo cyo ni ikibazo n'ikindi no kureba n'icyerekezo nka buriya abari bateguye biriya ubona ko icyerekezo nibura niba ari no muri stade ushobora kubihindukiza ku buryo duteganya uvuga ati imvura nigwa abantu bajye muri tribune noneho nibura basi igice kinini kibe gikomeje gukurikirana ibiri kuba ariko ubona ko hariya mbega uko byari byateguwe ntabwo hari hateganyijwe nyine icyerekeranye na sound nanako n'imvura cyo ubona ko kitari cyatekerejwe Teo turagushimiye hanyuma tubwiye kuri n'umwarimu w'aba DJ hari aba DJ waba utewe ishema nuko baciye mu biganza byawe cyane ba Briane yenda tuvuge Cyusa Fabiola Tasha abo yenda ni ku bakobwa yenda n'abahungu nabo ni benshi
harimo umwana witwa Yolo yarari no muri competition za Mitsinga mabiti mu mwaka ushize yaje no muri bane bambe DJ Yolo yaje no muri bane bambe yego kabisa hanyuma utewe ishema nuko bace mu biganza byawe ariko se bo batewe ishema nuko bace iwawe ubu na DJ Brian yabyemera ko ari umunyeshuri wa DJ Teo bo buriya fata nago wa gusa je bicyomba narakoze nuko hari tafari rimwe mu byo naba narashizeho ku bumenyi bwiwe so niwe abaye atari proud yo kuba yenda narabikoze byaba ari ikibazo watubwiye ku bya sound ariko warugiye tubwiye ku matara kubera ko na matara nayo bazimije ibintu bavuga ati amatara akoreshwa n'umuriro birashoboka ko hano circuit bishobora gutera circuit amatara ari gukoreshwa muri iyi minsi ubundi ameze gute tujya tubona zenguruka ayamabara atandukanye mu buryo buri technique biramubyita gute ubu kabisa byose ari ama led ari ama moving head biya biri kwikaraga binini byose ubu ngubu bisigara ama waterproof gusa yenda hariya nibaza ko zitari zo ariko mu busanzwe ubu ngubu nyina bisigeze ubu nayo dufite n'ubu ngubu tugurisha byose ni ama waterproof no wundi turagushimiye Teo asante asante papa Okay, ongo ni DJ Teo wase kumwumva ngaha kuri 98 n'ibice 7 n'isiboni sibora hadari cyo kigari nimo kumva cyane turakubwira ngo nyine niyo show ya mbere yo uyu murwane uzakura inkuru nk'izingizi cyangwa se abasesenguzi nk'abangaba hari umuntu ari ahangaha atazi ko nyine ibyo bikoresho byamaze kuba nyine biri waterproof ku buryo amazi atabyangiza no kuvuga iki ku bantu batumva bishobora kuba byakoreshwa yaba imvura irimo kugwa cyangwa se no kugwa nta kibazo nyine cyagira cyagwa mu mazi cyangwa imvura yari mu mazi imvura iyo kugwa ntacyo byabitwaye gikomeza gukora ayo matara ari kureba kuri YouTube izo nizo bita moving head izi zikora mu buryo bwa trois dimension ziba zizenguruka hose zizenguruka ubujye mubona amatara azenguruka aka yiti n'indirimbo igiye mu kabona bimwe birajyana bibyina ukuntu ya matara bikora rero nayo abafite uko akozwe urumva ko mu Rwanda tumaze gutera imbere cyane tumaze kubona ingibi biri waterproof nago benshi bizi ariko it's a good thing ubwo nyine cyo batitayeho no kumenya stage ngo arishyira he ku buryo nyine yamaza ayo maho wezi n'icyo atari kujya muri ibyo byuma ubwo ritano kuzabereka kwa bigenzi cyangwa kwa tegura stage nibyo ngai nguko hanyuma ibyo byose witwa Venker yanyarukiye kuri bamwe batandukanye aba kubanzi kubayobozi bari bateguye kino gitaramo arabaganiriza bagira ubwino bamena umuceri batuganiriza byinshi bitandukanye reka twakire witwa Itai Wacu Bruce Melody kuri micro za 98.7 CFM mu kiganiro waradari nawe twumve icyo avuga kuri imvura y'Ibugesera yatumye adataramira abakunzi be bari baje kumureba muri Wacu Muzika Festival twagize ikirere kibi habwo imvura irimo umuyaga mwinshi ngira ngo mwabibonye ko amaspini batangiye kuyamanura kare kubera ko byagaragaraga ko ashobora kugwira abayegereye kubwizo mpamvu rero barayamanura ajya ngira icyizere mu mutima ko imvura n'umuyaga biribuze kugabanyuka ariko bikarushaho kwiyongera rero twaje kubona ko hashobora kuza kuba impanuka zitunguranye dufata umwanzuro wo kudaperforminga oya ntacyo ntacyadanje njye ndi umwemeramana kandi aba bantu ndabakunda ntago nabahitamo mu bandi bose ngo abariho nego nta performingira ndi basigayemo kandi tuzagaruka turanabakunda sana kandi murabizi ko mu Rwanda cyambere ari imibereho myiza no kugira ubuzima mbere y'ibindi ntago twajya mu kwidagadura kugira ubwo dushyira ubuzima bw'abantu mu kaga ntekereza ko ari ikintu cyiza dukoze aho kugira ngo mu kanya turi kumva speaker zagwiriye abafana n'agahinda gakabije genda basuhuza baririmbira bice byari bihari kuko urumva ntibigenze uko nari nabiteguye ariko ndabizeza ko tuzagaruka kandi ibintu bizagenda neza basa n'umuntu ubabajwe n'icyo kintu none se ko ntari umuvubyi atari njyugusha imvura ibintu bimbayeho na kaga kandi ubwo niko byagenze ariko nyine umutekano ni wo wa mbere murakoze byahatari mbemera fo